Nyine poivre iba yaretse ibara ry'icyatsi cyane. N'umunani. Mwiza ningiye kayimaza Ivan muri kumwe muri uyu mwanya ariko uyu munsi mbafitiye byinshi bitandukanye ariko ndi kumwe nabo muza kwishimira kandi muza kunezerwa cyane cyane bitewe nibyo bari busangize ndi kumwe n'abakobwa babiri bitabiriye irushanwa ryonyine rukumbi riba mu gihugu cy'imisozi igihumbi harindi ni Miss Rwanda bakoze miki bagiye bafata amwe mu makamba buri umwe wese yakifuza ariko cyane cyane hari ryo burumwe wese abarwanya ariryo Miss Rwanda ndi kumwe nabande urakoze amazina yange nitwa Hope Akaliza nkaba narahatanye nyine muri Miss Rwanda 2020 murakoze amazina yange ni yasubiza Alliance andi Miss Popularity muri uno mwaka Miss Popularity na Miss Hope Hope bivuze ngo we nta kamba yakuyeyo Okay ariko icyangombwa nta kindi nuko bitabiriye irushanwa rya Miss Rwanda Miss Rwanda kwitabira ntaga ari ibintu byoroshye si bya buri mukobwa bisaba byinshi bisaba ko nawe uba wihagije mu buryo kiri buze gufacinga public aba judges baba baraho ngaho bagomba kubaza byinshi kugira ngo bumve byonyine n'imitekerereze yawe kandi nicyo ngire ngo kiba kigamijwe cyane cyane kugira ngo igihugu kigire Miss Rwanda ushobora guhagarara mu mahanga yose akaba yakivugira cyangwa se akaba yerekana isura y'umunyarwanda kazi Hope Miss Rwanda ukiyinjiramo niki cyagutunguye bwa mbere yeka ko nta kintu cyantunguye bwa mbere kuko nari mfite icyo zicaka so nta kintu kidasanzwe naba narabonye mu cyangwa cyantunguye Alliance yanjye nuko nta kintu cyantunguye nta na gito nta nubwo atunguye no kuba utaratwaye Miss Rwanda ubundi ugiye mu irushanwa uba ugomba kwemera ko ibintu bibiri bishoboka ushobora gutsinda cyangwa ntutsinde rero byose bibaho rero nari mbyiteguye ibizaza byose nari mbyiteguye wari ubyiteguye bivuze ngo ikamba ufite uyu munsi uraryishimiye muri rusange tukiri ku ikamba ufite uyu munsi kamba ariwe nibandaho nonaha ndakeka amezi atatu arenga hafi ane amaze kugeramo ufite ikamba rya Miss Popularity mu meza angana gutyo uri maranye niki ryahinduye mu buzima bwawe ahanini nuko uko nabyakiriye nk'inshingano rero ntekereza ko hari byinshi byahinduye ntabwo bivuze ko byahinduye wenda uburyo mbayeho imibereho uko nari nteye mu mutima ndacyari wa wundi ariko ndifata nk'inshingano ku buryo hari ibintu byinshi ntaherezaga agaciro ariko uyu munsi meza agaciro wenda nk'uryo nshobora gutanga nzi ko wenda hari abantu benshi bashobora kumfata nk'icyitegererezo rero ubuzima mbayeho bukwiye kubabera urugero rwiza mu yandi magambo uyu munsi witabiriye Miss Rwanda 2020 uvamo nta kamba ufite akenshi yo uri mu marushanwa ukavamo nta kintu ukuyemo uravuga uti ubutaha nzagenda ngikuremo
kubera ko umunsi wa mbere uta ugenda wagiye ipanga kuvuga uti ndashaka ikamba rya Miss Rwanda byifashe bite cyambere in experience nagize yo kuba nagiye muri Miss Rwanda kandi I plan nyine nari narabipanze kuvuga ngo nzajya so ugenda ufite ibintu bibiri mu mutwawe gutsinda cyangwa gutsinda ariko nkeka ko ntatsinzwe kubera ko nageze muri top 10 hari benshi batageze muri top 10 kari twatangiye turi abakobwa 400 400 ngera muri 54 so 54 ngera muri 20 20 ngera mu 10 rero ndumva ari ibintu by'agaciro kuba narageze no mu 10 kubera ko hari benshi basigaye kandi ngewe nageze muri 10 niki bimaze kubwihinduraho nta kintu kinini byampindiyeho cyari hope wa wundi n'ubundi bitekerezo wenda ni ideas nyinshi zinza mu mutwe ariko ndacyari wa hope gusa activities zawe muri lockdown zari zihe ndumva nta ntandukaniye n'abandi banyarwanda activity twari turimo ari iyo kuguma mu rugo so kuguma mu rugo nari ndi mu rugo nk'abandi bose nkora imirimo basha ababyeyi ibyo ngibyo nakoraga mu rugo imirimo y'ibanze wakoraga cyane uvuga uti ebana byanze bikunze nimba ari iminsi amezi hafi abiri twamaze cyangwa kwezi n'igice namaze ebana uyibona ukoraga buri munsi n'uwuhe ni yose kubera ko ninjye mukobwa mu rugo mukuru nakoraga yose nta wundi wagufashaga abafasha babaga bahari ariko nyine numvaga nshaka kubikora cyane kubera ko ntago bamperukaga nyine twaje twavuye muri iyo minsi kubera ko aho mba naho niga mba ntago hahuye nahise njya mu rugo lockdown igitangira urumva kuko ndi ku ishuri nk'uko nabivuze natangiye ndi gucatching up n'ibintu byari byaransize byo ku ishuri ibyo birangiye urumva n'ama exame online birangiye nanjye nta kidasanzwe nakoze usibye gukora imirimo yo mu rugo umurimo wibanda wumva ukoze ukumva urakunejeje n'uwuhe guteka uzi guteka nizeye ko atari incakirane hari indyo buri munyarwanda wese azi guteka cyangwa se agateka amazi agateka icyayi akumva ngo yatetse cyangwa zancakirane cyane muzi icyo ari cyo ni imvange uravuga uti uzi guteka urantekera se uradutekera shuwa hopu uramufasha uramufasha uzi guteka turabizi atari intogo soto ariko byose turabizi ushatse wanatogosa ni na byiza biba biri na healthy intogo so ubuzima bwawe ya uzibaza impamvu muri hoteli hatabamo intogo so cyangwa imvange urumva wabisabye babikwima wabisaba utabibona kuri menisi baba bakurimise buryo bashyizeho ukora komande hariya ujya kuri stage bwa mbere ukabona abantu byatera wenda n'ukuntu wagiye ukura wenda tuvuge nimba ari ukuze wenda ashobora kuba wajya imbere y'abantu ukavuga byari avantaje kuri wowe ariko se nimba utarigeze ugira ayo mahirwe wari umeze utubwira tera intambwe ujya kuri stage byari bimeze bite icya mbere ntabwo bwari ubwa mbere ngiye imbere wenda y'abantu benshi ndi kuvuga ariko kuko audience yawe ntabwo ihora rimwe urumva situasiyo zirahinduka kandi uko byaba bimeze kose ntihazagire umuntu ukubeshya ko atagira ubwoba buriya na hariya basanzwe babikora barabwira so ubwoba buraza ariko ahanini wenda uko nabyitwaragamo narasengaga nk'amana umfashe nk'ungende imbere nkagenda nkavuga gutyo kose ubwo bwoba buriho ariko uravuze ijwi rirasohotse birarangiye utanze mesaje ushaka gutanga iyo uvugira ahantu nka hariya ni wowe uba wumva ari wowe wenyine uvuga nta wundi muntu uba wumva uvugira ngo uri wenyine kuvuga utumva umuntu ari bukubwira ati
byibuza nkumve ko yabyumvise hari n'igihe ushobora kuvuga ugasanga nta nubwo ijwi ryasohotse wenda ryasohotse nabi mu rugo bakubwiraga ngo ukivamo nihavaga ugisohoka nagize amahirwe wenda yo kugira ababyeyi bari supportive bankigikira bara nyine of course ntago haburamo udukosa umuntu aba yaragiye akora avuga imbere ariko nyine kuko biba byarangiye n'ubundi buri umuntu ugukunda arakwafasha akavuga ati wawo wabikoze neza uri uwa mbere gutyo nyine so ndabizi neza wenda ko banambeshyaga kugira ngo numve ndi ariko nyine bambwiraga buryo ki nitwaye neza nyine bakashimira bakabashishikariza nyine so bitarengereye kubwiraga ngo iki nimba barabikurikiranaga bati umukobwa wacu udaragiye kuri stage bakwita twa tuzina urumva bahamagaye muri karitsiye yose urumva bahamagaye karitsiye yose bati ebana dore umukobwa bakavuga ati ka kazina sinkavuze byabaga bimeze bite abo mu rugo benshi bari bazi ko ntazi kuvuga nyine bitewe n'ukuntu bambonye abenshi bumvaga nyine yuko nyine nzaba ndi strict nyine cyangwa se nkaba shy so abenshi nyine byarabatunguye barambwira nyine your best wagerageje gutyo ariko niyo nabaga navuze nabi ukiri aho ugisoza ntabwo bari ukubwiye ngo uvuze nabi ariko buriya mwagiye aho ku ruhande atabwira ibintu wavuze koko buriya uko biba bipanze ni kuriya nta cyari kirimo mbwira nk'ahantu hari nk'akantu waba warakoze wenda bakakubwira bati bati ibi ni ibiki ahantu nyine hari aho mikorofone yantungushye noneho irapfa kandi nari nimero rimwe ninjye watangiriye abandi nihagera birapfa noneho mu gupfa ipfuye itangire kugira iniga amajwi nahise nzinga umuntu nyine ndeba nabi arambwira ngo kuba mikorofone yari yapfuye ntabwo byari bivuze ngo ugomba kureba nabi arambwira ariko nyine byari bimbabaje gute mikorofone ipfa bari bazi ko ngiye kuza ngo mvuge nyine ariko barambwiye nyine ubutaha nibiramuka bikubayeho uzajya wikaruma so ngiye nahise ndeba nabi kubera ko nyine nahise mba disappointed ibintu byinshi ndanabyibagirwa kubera ko mikorofone navugaga igapfaye ugumye witekereza kuri mikorofone uti nibwo iriho ubu ngubu ishobora kongera ikava uyu ahubwo wahise wambwira ngo mbe ndetse kuvuga babanze bajye kureba uko bimeze aha ukiri aho ngaho ugeze imbere mikorofone iranze bati uretse kuvuga wahagaze uri gukora iki wiyumva gute nahise numva mbabaye ntacyo uri gukora nyine narakomeje ndahagarara icyo nirinze ni ukureba abafana kubera ko ntabwo nabizi ngo abanjye bari hehe nimba banaje cyangwa se batanaje nka banderore ntabwo aho ngaho bari burebe ni kare kare kandi ntabwo aho ngaho nari burebe kureba mu mafana ni ukwiteza ibibazo so njye narebye abajaji ariya butika yari imeze wayakiriye ute ubuzima wabayemo kushiduka ugeze ahantu usanze abantu bose nta n'umwuzi kereka nimba wenda hari abo mwari mwarekanye mwarabanye ukagera ahantu ugasanga nta muntu n'umwuzi ninde muntu wakugoye muri Miss Rwanda mu bantu mwabanaga umuntu wavuga gute bantu uyu nguyu we rwose biranze umuntu wangoye ntabwo navuga ko hari umuntu wangoye ariko situwasiyo iba igoye niko navuga kuko urumva bitewe na situwasiyo tuba turimo tuba tugomba gukipinga disitense urumva aba oruganayizazi natwe ntabwo tuba tugomba kubona kuvugana cyane ibiki urumva biragoye ko umuntu yakugora ariko situwasiyo ye ubwayo cyane cyane kubyuka mu gitondo ugakora siporo warangiza wava muri siporo ukiri kubabara kwambara inkweto ndende nyine harimo utuntu nk'utwo ngutwo tw'umuntu aba atamenyereye mu buzima bwe bwa buri munsi tugenda dutuma nyine egisperiyanse ikomera ariko nanone urumva ngerageza wenda situwasiyo yose ndimo ngerageza kwiga ngerageje kwihangana urumva hari ahantu ugera ukumva ushaka gutaha ukumva byanze neza ushaka gutaha ariko urumva kwihangana ntusohoke ngo ufate moto uzinge varize utahe
donc bituma ukura ku yindi yindi tukiri kuri ako niki cyabaye muri bootcamp ukavuga uti ebana alliance mwene runaka dore binago nabi ushobora mumfashe nitahi ni iyihe situation yakubayeho cyangwa se niki cyabaye kugira ngo umve kwihangana biranze none utere kandi ntari nubwo akomeje ukaguma nta kintu navuga kiri specific ariko hari ibintu byinshi bitandukanye yagiye biba nkumva hari n'igihe iyo feeling iza nta kintu cyabaye ukumva nyine ushaka gutaha ukavuga n'ubundi narayo n'ubundi se naje hano kuguhuka nyine kandi ntekereza ko wenda atari nanjye ngenyine wenda n'abandi bashobora kuba barabyigisiyonzize ukumva rwose n'ubundi si ibyawe ushaka gutaha ariya mu rugo ni igicumbi ni nako karere wari uhagarariye niko abantu babivuga ariko nta n'ikibazo cyo kubivuga gutyo ariko niyamamarije ikigali wiyamamarije ikigali wiyamamarije uburengerazo okay mudufashe mutubwire niki gituma nagari kuri mwebwe gusa nagari kuri mwebwe gusa ni ikintu cyagiye gikunda kugaragara cyane cyane muri Miss Rwanda ugasanga umuntu aciyemo igihugu mo kabira arambutse avuye mu burasirazuba agiye mu burengerazuba ugasanga undi rwose aramanutse bavuye mu majyaruguru aramanutse atereka ngi Kigali mo hagati undi akava mu majyepfo ate bandahagararira intara y'amajyaruguru tu biterwa n'iki mutubwire hari abantu benshi bavuga bati abenshi banga guhagararira Kigali kubera ko bavuga ngo harimo kompetisiyo nyinshi bakajya mu ntara tu aho bavuga ati hangaha nanjye nzaba ndi mutubwira biterwa n'iki kuri njyewe nteka ko nta muntu ubujijwe kujya nyine mu ntara yashakiye yose so njyewe ntabwo ari ukuvuga ngo nagiye mu burengerazuba kubera ko nyine ariho numva nayiyobore oya ntabwo ari yo mpamvu ahubwo ni kubera ko hari plans izindi nari mfite imbere so ntabwo uba ishobora neza niba uzatsinda so kugira ngo rero umenye yuko izindi plans nari mfite zizakunda natangiranye n'aho bahereye bwa mbere kandi burengerazuba niho bahereye bwa mbere so njye niyo mpamvu nagiye burengerazuba njyewe nk'uko nabibabwiye kurinda umunyeshuri kandi Miss Rwanda yabaye turi mu gihe cyo kwiga iyo niga nigira muri Kigali kandi ikindi nta nubwo nari narateganyije pe kuza joininga Miss Rwanda nta na rimwe nigeze nibona mu joininga in the first place so nari ndi hano aho ku ishuri igitekerezo kiraza mbyemeza gutyo ntaniteguye gutyo ahandi hose bararangije nuko rero mpita mvuga okay reka njye aho ngaho reka rwose ubundi n'umwami azadusanga mu murwa reka nanjye rwose mpagarariye uyu murwa rero njye aho ngaho kuko niho hari honyine hasigaye niki cyatumye ujyamo mu gihe nta gahunda n'imwe wari ufite kujya muri Miss Rwanda so ukuntu byagenze motivation nayikuye kuri proje yanjye hari ibintu byinshi nagerageje gukora nk'amakompetisiyo runaka ibintu nk'ibyo imbuto foundation ibintu nk'ibyo tugerageza ibintu byo kurwanya inda z'imburagihe mu rubyiruko gusa bimwe bigacamo ariko ntibingeze aho numva nifuza kugera noneho hari aba family members basuggestinze ariko wazagiye muri Miss Rwanda oya Miss Rwanda ni abakobwa basa gutya ni abakobwa bameze gutya njye ntabwo nabishobora ntabwo ari passion yanjye noneho baranyanga haja barambwira ngo nta you're not losing anything ntacyo uzahomba nugerageze njyamo numvaga rwose bazahita banankura murumva kujya muri Kigali nk'uko wabivuze abantu benshi barahatinya ndagenda mbona mbonye pase birantungura turakomeza gutyo urumva motivation yavuye kuri proje yanjye nta kindi biterwa n'iki ni iki murya muri Miss Rwanda gituma abantu benshi bagiye bagaruka barahindutse nimba ari ukuri kuko ibyo binamwe murabizi ko bivugwa actually njye ntekereza ko umuntu guhinduka kwe biba bimurimo n'ubundi so numva yuko kujya muri Miss Rwanda ntacyo bihindura ku mukobwa keretse nawe ubaye ufite idea yo kuzahinduka cyangwa hari ukuntu wifuza kuzagenda
inzira wifuza kujyamo nyine n'ubundi usanzwe zifite mu kawa umva Miss Rwanda rero yes wabaye exposed mu gihugu hose bakumenye no hanze y'igihugu ubaba mu ba diaspora so numva yuko guhinduka k'umukobwa n'ubundi ni wowe ubyitera ntago bazagufata ngo baguhindura kugira runaka wowe utabigizemo uruhare so ni wowe wihereza ya burden yo kwihindura ndi muntu ntago ari izina Miss Rwanda y'igikorwa Miss Rwanda ahubwo ni umuntu ku giti cye kuko niryo zina iyo ritaza kubaho buriya wari buzahinduke Alliance nuko hope abivuze ubabaye exposed to the world hari abahinduka famous sibyo bakamenyekana bakamenyana n'abantu benshi noneho iyo attention iyo utazi udafite utazi uburyo ukwiriye kuyitwaramo biraguhindura nkuko hope yabivuze nanone ni character yawe nimba uri umukobwa ufite values kwihesha agaciro nta kuntu kuba warabaye expose ku bantu bishobora kuguhindura ariko nimba ufite iyo potential nyine yo guhinduka ikintu icyo ari cyo cyose gishobora kuguhindura ntabwo it's not necessarily Miss Rwanda ariko who you are as a person Okay, twaganiriye cyane cyane ku bijyanye na Miss Rwanda ariko reka tuyiveho noneho twerekeza ku mirimo y'amaboko aba bakobwa bazi gukora nk'uko bakomeje babivuga ko muri lockdown nibo bakomeje gukora akazi ko mu rugo ntabandi turi kumwe turacyari kumwe na Hope ndetse na Alliance ababumbi bitabiriye Miss Rwanda 2022 reka tugane mu gikoni tugende mu twereke muti rwose umva nibi tuzi guteka nimba ari incakirane turazirya sibyo nimba ari igi muri butogose karoti cyose cyatse bakita pavo inyama amagi ibitunguru umuceri I can't wait nyine iyo yashyizemo yashyiramo vanga ushyiramo vanga nyine kugira ngo ukoresheje ifoke uvanga kugira ngo utaza gufatira ahantu hamwe noneho bikicamo utuntu tw'uduce sumva se utegeze ku mwanya bivuze ngo nicyo ki mu byo dufite byose nicyo gitinda gushya ahubwo dushya vuba mu bisigaye dushya vuba mbere
Birasa neza. Urareba ko nyine poivre iba yaretse ibara ry'icyatsi cyane.
Muraho neza. Amazina yanjye nitwa Akaliza Hope, umwe mu batari ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda 2021. Nkamba shimiye kubw'icyizere mukomeje kungirira. Urukundo rwanyu n'ubufatanye nicyo cyizere cyanjye. Umushinga mbafitiye ni ingirakamaro. Bizeza kutazabatenguha. Tukaba tugiye mu cyiciro cya kabiri cy'amarushanwa. Basaba kunshyigikira amasengesho yanyu n'ingirakamaro no kuntora. Hari uburyo bwa mbere bwo gutora ukoresheje SMS cyangwa ubutumwa bugufi. Uyandikirwa ubutumwa bugufi, kwandika ijambo Miss, ugasiga umwanya, ukandika nimero kabiri, ukohereza kuri 15 25. Cyangwa se online, ukandika www.igihe.com. Ukamanuka ku rutonde, ukareba handitse code kabiri, amazina yanjye ni Akaliza Hope, ukanshyigikira. Murakoze cyane. Murakoze, amazina yanjye nitwa Akaliza Hope, nkaba mpagarariye intara y'Iburasirazuba, mfite imyaka 20 y'amavuko, nkaba ndi mu cyiciro cya kabiri cya kaminuza. Impamvu numva naba Miss Rwanda 2021 nuko numva ibisabwa mbyujuje, kandi ikindi Miss Rwanda ni platform ifite uruhare runini mu iterambere ry'umwana w'umukobwa, bityo nkaba numva ko izamfungurira amarembo mu rugendo rwanjye rwo guteza imbere igihugu cyanjye. Irushanwa rya Miss Rwanda ritanga amahirwe menshi kandi atandukanye ajyanye n'iterambere ry'umwana w'umukobwa, harimo nko kuba yakwishyurirwa ishuri. Nk'umwana w'umukobwa ukiri mutoya, ufite umusanzu munini nifuza gutanga ku rwatubyaye. Hari ibikorwa byinshi nifuza gukora mfatanyije n'urubyiruko ndetse n'Abanyarwanda muri rusange, bigamije guteza imbere igihugu cyacu binyije mu mushinga wanjye wo guteza imbere ikoranabuhanga, iterambere ry'ejo hazaza. Amateka tubwira ko hari ibyorezo byinshi byateye. Urugero, harimo nk'icyorezo cyateye muri Espagne cyitwaga H1N1 virus, cyateye mu 1918. Mu gihe icyorezo cya coronavirus cyateraga, abantu bose baratunguwe, isi yose irazima, ubuzima burahagarara, nta muntu n'umwe wari witeguye. Isomo navanyemo ni ukwiga kuzigama nkabigira umuco, sinzigame utwo nasaguye, ahubwo nkabigira ihame. Inama nagirira urubyiruko n'Abanyarwanda muri rusange, icya mbere ni ukwiga kwizigamira, icya kabiri ni ugutinyuka bakihangira imirimo bibanda ku bikorwa by'ibanze. Ndashimira igikorwa cya Miss Rwanda giteza imbere abana b'abakobwa. Nifuza no gusangiza abari bagenzi banjye ko kuba umwari cyangwa umutegarugori ufite imbaraga ari igishoro, mbibutsa ko nk'Abanyarwandakazi dukwiye gusigasira agaciro twasubijwe n'ubuyobozi bwiza. Murakoze.